Muhire. Baguha amashyi menshi cyane, inshuti yanjye, ni ukuri kw'Imana urayakwiye. Kabari utaramye neza, Imana izamfashe tuzataramane no mu ijuru. Ntabwo no kubitwa ibibando nangwa ngo mvugirizwe ifirimbi, mfite Imana n'inganzo yanjye na kirengera imararungu nyabuna we zabaha akazi ka muntu, ntabwo ari agatsimbano n'imbata zirimo rusingizwa inda ndende na rwatagugu n'agahama, zirimo impangu na ruhatambuga, zirimo inzizi ziriko izizi iryo rikeye ku mugaragaro, zikabamo rusogotana y'amasera n'ingwabi yishaka ibiro 4 n'inzizi igijishwu umuramba wa metero 3 n'ubu muhire nyisiganye imigendo. Iyo nka ntange so nayibonanye usibye kwimiga acutse imidege nyabuna we nigeze nzimurira mu bugoyi kwa Kamuzinzi ka Rusagara intare y'akanwa rutema ngusho, nuko ziyasasika irindwi ibigori byeze irabyibuye icanga riraribora, nyuma y'amahembe hamera amanoni, ipfufu ryayo riguze miliyoni, inka yazanye udukira nkoni ntashya ziyaritse ku masonga, inkurira kwamuza kiyonza na butaki hashinga umburindi imbabaza abahizi nkajya njyanamo na rugema mbuga nziza irabyagiye na ruti ku rusasa, nuko rukeza mfizi ifata igisambo nyabuna we, nuko rukeza mfizi ifata igisambo, nuko nisasiruru sasa nywera amata mu mugani igihe nijuse nivuga ingeso, akitero nambaye ngahamye ijosi akenda nambaye ndagakucika nkiramwe akete ngorora inganzo, nindi umwana yuhi burundu mbagira Imana ngakoma bakara ntabwo ajya nkungikana amabandi, nindi se wari ucogoza bamucokoje burya na rwigera inzovu wanjye nyabuna we, nuko ndaranguruye ndakabyinnye ngo umutasi niriwe ku mugambi nkajya nzigoragora by'agashunga impamvu ziriwe ari impazi, nuko nzirarira ku ijoro zirarishi imbabazi zirambirije mu bishyito zorya ibigori babeshyera inzovu, nuko zirya ubwata uziga ku mugezi ziri bwateza buramutereza mbonye zijuse mbyina ngarama muhire wa Rwaburinditse rukagisoda ndabona niyambaza rubundi nyabuna we, nuko ndabona niyambaza rubundi. Ni burya nta mwambaro uberu usumba rumbiya y'umuseso, ikindi nta diporome iboneye isumba kwigisha mutavuko nka ndoga mu Nyamagana umukumba nyabuna we, ngo nta diporome iboneye isumba kwigisha mutavuko nka ndoga mu Nyamagana umukumba, ni ukuri nduzuye wa rubundi ntabwo ndi nusu nujuje ibiro, ikindi sindinjije ndajijutse ngo rutakisha Yesu anyandwi ruzira nkuko ibiravumiye akirozira bwo bazivuga ibigwa amateka indinganire zirasakaza zituruka ingo rw'imbeho no murazo rwo gukomera no muhondo rwa bwaki n'ikivuguto, ngo burya inshyushyu ishyushya amaraso y'abasaza kandi indangamirwa zambaye inkindi, ngo ntacyo ajya nkunda nk'inzira kurutwa ikagira agasuzuguro kakabereka umuzungu ayibona ikimero izirwa no kuyifotorera mucunga neza ruziranenga imukubita umugeri biramugaritse ruzirankuka imuta amase mu maso agize ngo aragurukana agaseseme inzira kurutwa imwogesha amaganga, iyo nkuru yamamara imahanga ngo izabahima zogeje umweru umwanda n'imanzi n'imbyeyi n'izahanzwe ndarurema kandi zikundara akabona ijuru. Rutete igitetesha abatoya inkuka igakonkomora ubutindi inkunzi ikankundisha abaturanye imbabazi ikabaza abatayikundisha imishejagirana isheje amahanga yateranye, bemeje yuko nubwo imahanga bazubaka amataje batazigera baduhiga gutunga iwacu mu Basinga. Munkundire mbabwira rumara mwaga yazanye urukundo mu banyarwanda, abanyamahanga birabayobera baza kwirebera imbyeyi zo mu gishwati babonye ruhamya bayita ruje rugango ndatereranije ni burya narize turabatunze abatazi imisengo ntimumbeshye mbakamira udashyikirwa inshyushye bashyuhije mu mutwe amadovize bayansigiraho muhire wa Rwaburindi jya umunyu impeza mihigo imaze imyaka 10 itararumanga. Bagiye bambajije uko nitwa mu ikotaniro ry'abahizi mbabwira ko njye ndi rugamburuza bamwigimba ndi ingangari ibereye ingabo ndi n'ubukombe bashimira imyato nitwa rukinga rw'inkomere ndi inkuba y'imirindi ni n'iminega bavuga isonga ingabo sinikanga urugamba ndi imbera gutebuka ndi ruteba rwo mu mahura rugamba baganitabara inyamanza itari inyoni ninjye mushumba w'izadata. Ariko saa sita z'ijoro amahirika numva impyisi irahumye nibuka neza ko ntayigurana rusenga mihigo ni nkwica nkwirahire uwabenda utaganzwa umuheto wanjye ni rudatinya rukinga mubiri mba ndayigaritse mu gitondo ngenda nituza nk'uwahetse Nyagasani. Inkuba ikubitiye mu mucyambi kumvikanira mu mpinga z'imisozi kugira ngo n'abandi bajye bayumva bayamamaze mu bikino ndi umucengeri w'umuca igicuku k'indishyi inkweto nzikwikirira kubanza nkomeza inkokora ikondera ritsikimba ukuri ndakubanza burya ntawanga nyina ngo aronke nta n'uwanga se ngo avukuke imparirwa kubanza twahamije igitaramo mbyuka n'abaye uruyenze mu gushishoza. Njya ndi umushumba barakubana ngakubita bakindikiza ngakindura uwa Rwaburindi nkomara ubundi sinjya nkungika n'amabandi ndi imfizi y'ingwe njya mbangurirwa intambara. Mubyeyi mwiza nyakirire inkuyi ihanagura inka. Ubundi mubyeyi mwiza njya mbyina henshi ariko uyu munsi ntago mbyinanika ibindi nubwo atari ko sanzwe. Reka ntaramire mwene Rufonsi na Rufonsina, sibyo mwisha wanjye? Banaje muhira washize ubwo barutikora banze rutogorwa n'ababisha nkinzi ngabo Rwaburindi sinjya ngerwa agasuzuguro gira ubushongore n'ubukaka inenge yanjye nugutarama naje. Murampigamira rwishongoza imbaraga intwari zinaniwe nitwa runanira inzovu ihumbi bibujije amahwemo Rwaburindi ibarutse ingenzi sinjya nterwa ndatera ubukara bwahuranye n'ubuyuhi busanga nabaye ingugu mu mubiri wa Rwaburindi akotana ngira ngo nacogozwa n'abanyamahanga.